Bakunzi b'ikinamico, mwaramutseho. Itorero rya Senior 2 ryabateguriye umukino witwa, ni igice cya kabiri cyitwa "Twite ku burenganzira bw'umwana". Mugiye kwiyumvira umubyeyi gito yimye uburenganzira umwana we, ariko nyuma yaho byaje kumugiriraho ingaruka. Ariko se Imana n'abatindiye, nimukurikire umukino. Ayiwe, ayiwe, ayi, umugongo uranyishe! Mana we, ndapfuye! Mana we, ndapfuye we! Narembye, maze gusaza. Erega ubu si koko ndagirane? Umwana wanje namwimye uburenganzira, iba yari wunjanye kwa muganga. Ariko Mana, ndi kwicuza. Mukobwa wa Karame, mama. Gira vuba ukubura iyo mbuga, ariko ngiye kuja gutira amayinite, mutwara araza nyine. Urajya kuyatira kwa nde se? Kwa Mukankusi. Oh, kihute nyine, nsigaye ndakondora ino mbuga. Ariko Mana, nubwo ndi kukureba gutya, nakwimye uburenganzira bwawe. Dore imyaka 3 zirashize utaje ku ishuri, abo mwiganye bararangije. Ubu ni agahinda, agahinda we! Cyo genda, sinakubwiye si ngo Mana we! Mbega kwe! Oui. Mubyuke mujya ku ishuri, ko mwatinze kubyuka? Mugongo ko wagira rwacitse, kambyutse na rwa kizungu, ndebe niba yabyutse. Rwa kizungu! Rukunyakurira iki se kana? Twahaguruka tukaja ku ishuri. Aka kanya se burakeye? Ni uko uvuye muri wikendi, buriya wagiraga ngo ni ibiruhuko. Nagize ni ikiruhuko. Tujye gukaraba. Tugenda. Umva, mwibuke munyure no kuri wa mwana wa Yudita we. Yeme, muraho? Ninde ubyukiye? Mwaramutse? Yego. Waramutse si Mukanku? Ko nzindutse? Yewe, byanyobeye, byanyobeye, ni ukuri kw'Imana, ubu ndi kwicuza. Uri kwicuza mu buhe buryo? None se ntabwo uri kwibuka ko umukobwa wanje namutundishaga ifumbire? Ibyo ndabizi, none? Uburenganzira narabumwimye. Ubu ngubu amaze gusaza, isura yarakanyaraye kubera kutaja ku ishuri. Igihe nakubwiriye ngo umushyire mu ishuri, ukanga ukamukuramo. Nyine kankubwira ikingenza, nawe winshinyagurira nyine, agaho kari kuwundi karahandurika. Ndikumva. Iyi nyine ikintu kinzanye, ariko se ubundi uranyumva? Oya, ndi kukumva. Nawe nyine nari nje kugutira amayinite ngo umumagare umutware, yenda kuza yagiye mu mahanga. Ariko ndiyahura, nuko aranyica, aranyica. Yampaye amafaranga ngo ndihire umukobwa we perusi, none dore ibimbayeho, narayariye ngo nariye indyo yuzuye. Humura, ntacyo aragutwara. Ubwo kandebe ko mfite amayinite ngo utize Waba umuvugisha. ungiriye neza nyine, nize amayinite. Wagira vuba si kandi, nje ko ndi kwihuta. Ayi ayi, iciyemo! Yesu we, cyubahiro nicaye wa Mana we! Allo? Karame. Mutwa, umeze ute? Meze neza. Ariko si mutwa, ko wahinduye ijwi byagenze bite? Mu mahanga ibintu birahinduka byose. None si mutwaka, nkubaze, wenda kuza? Nyuma y'ukwezi nzaza. Ayiwe, nyuma y'ukwezi? Ugiye kuza? Ngiye kuza. Ahubwo se umunyeshuri wanjye ageze? Umunyeshuri namuvanye mu ishuri, ariko uzanyica. Ubuse muvaniyemo kubera iki? Nyine reka nkubwire ukuntu byagenze. Ariko abadamu b'iki gihe ntawe ukimenya uburenganzira bw'umwana. Uburenganzira bwo narabwibagiwe kubona natize. Urabizi sika akanyoni katagurutse katamenya iyo byeze. Siko se musigaye musuzugura abagabo? Mpereza umwana wanjye mubaze numve ukuntu ateye. Perusi! Karame. Banga ukuvugane na so. Umeze ute, mwana wa? Meze neza. Meze neza, sindi kuba barakuvanye mu ishuri. Ni kwakwikiriza k'umunyarwanda. Ubu simeze neza koko, nawe urabyemeye. Siko bavuga ko gupfisha ngo ni uguhamba? Wapi, ntawe ari uguhamba. Umva, mama yankuye mu ishuri, arambwira ngo nijye guca inkwi, gutunda ifumbire. Ubu nakubwira ngo iki? Kandi ubu babandi twari mu kigero kimwe bararangije. Nuko zino mfite mu mahanga, nta nzakwimazayo, nyuma y'icyumweru nzaba mbagezeho. Si wumva, mana? Ayiwe, mutwara agiye kuza! Ayiwe, nguye hasi, nguye hasi, ndukuri kw'Imana. Ibyo wakwitotomba byose nzakugeraho. Si wenda yahura, ndaje mu ngezi. Ariko mafere, twaje kunyura kuri Tigo. Tujye kumunyuraho rwose, Tigo, tujye kwishura, aranadusetsaga. Uko twari twibagiwe. Tigo! Karame, karame. Twaje ku ishuri. Reka nze njye ku ishuri, reka nze mbyuke nambare. Ntawe wari wabyuka? Oya, ntabwo nari nabyuka. Gira vuba, twakerewe. Eee, kanze ndaje. Ndi kubona saa 1:30 zigeze. Bonjour banyeshuri. Bon après-midi. Ngo bon, oui. Bon après-midi. C'est quoi? C'est quoi? Kuza si gukora iki? Banyeshu, ubu mwarakurikiye? None se banyeshu, kanze mbibariza akabazo k'amatsiko. La tête ni iki? À la tête ni agatete. Ariko si banyeshuri, la bouche ni iki? La bouche ni boucherie, hari aba bagiraga inyama. La bouche ni aho bagiraga inyama, abanyeshu? Ndavuze apfukama aho ngaho. Ah, camaye. Rwakizu. Yo. À la tête ni iki? Ni agatete. Ngo rata wowe uri umunyeshuri mwiza Ariko kora. Niko twanabyize. Ngo la tête, uvuze ngo? Ni agatete. Ni umutwe. Eee, nari nibagiwe. Nawe apfukamaho. Camaye. Tigo, Tigo we. Karame, karame. À la tête ni iki? À la tête ni umutwe. La bouche yo ni iki? Ni umunwa. Kora aha ngaho sha, kora aha. Yego. Uze ndebe ubyina nyoko wakoze mu kiganza canje. Yego. Mwaramutseho abanyeshuri beza. Ego. Duheruka kwigana iki? Heruka kwiga iki? Amasaku, ibintu inyamaswa zivugaga byose. Pfukama, wabyishe. Duheruka twiga uko batondeka amagambo mu nteruro. Wabyishe, pfukamaho. Camaye. Tigo, duheruka kwiga iki? Duheruka kwiga iki? Duheruka kwiga uburenganzira bw'umwana. Uburenganzira bw'umwana, ngaho buvuge. Uburenganzira bw'umwana harimo kwiga, harimo kurya, kwambara no kujya ku ishuri. Ariko reka nze nkubaze, teacher, nko kunywa ka liqueur ntabwo byaba ari uburenganzira bw'umwana? Ntabwo ari uburenganzira bw'umwana. Uburenganzira bw'umwana, umwana agomba kwiga no kurya. Nari nzi ko nzinywera warajye nkagira ngo ni uburenganzira bw'umwana. Oya. Reka mukosore. Abavuze kunywa warage, banywa amazi n'igikoma. Sone, tuye mu isazi. Yo gukina. Yo gukina. Mumeze mute? Yego. Bantu bacu mwitabiriye inama, turabashimira cyane kuri iki kigo cyacu cya Bweramvura, kandi turabakunda cyane. Turi hano kugira ngo twige ku kibazo cyo kwiga cy'abanyeshuri. Kugira ngo tubone uko abanyeshuri bakwiga neza, tugomba kubashakira ibikoresho bihagije. Mbese mada, kusa nk'utukana? Utukuye he? Mbese nkaho kusa nk'utukana cyane. Utukuye he? Oya, muceceke mwese mwese. Mbese umugabo wawe ari? Arariye ibyo atariye. Eh? Arariye ibyo atariye. Ngaho muceceke mwese. Uhagarariye ndubundi? Mpagarariye umunyeshuri wanjye witwa Tigo. Tigo? Tigo. Ngaho muceceke mwese, muceceke, inama ikomeze. Turaha umwanya Josiane. Komeza. Mwaramutse. Mbanze mbiseguyeho nyine, ndi kubasaba imbabazi z'ukuntu nimye uburenganzira umwana wanje, nkamubuza amahirwe yo kwiga. Ubu ndi kwicuza nyine. Abayobozi bambabarire, ababyeyi nyine namwe mumbabarire. Gusa byo ntabizongera, n'ababyeyi nyine bameze gutyo nshaje ndabagira inama. Murakoze, nta dusoreje umukino wacu, naho ubutaha.